ijambo ry'imana muri aka kanya ndagusuhuje mu izina rya esu nkwifurije amahoro y'imana kandi nguhaye ikaze muri uyu mwanya aho usanzwe umenyereye ko dukurikira ibyigisho by'iriba ry'agakiza nibyo koko ni iriba ry'agakiza ni imana yaduteganyirije ko tugomba kuvomera amazi azadutunga nk'uko imana yabivugiye mu kanwa kumuhanuzi naho mu gice cya gatatu ku murongo wa cumi na kane ubwo yavuga ati ivomere amazi hazaba ahagije mu gihe cyo kugutwa muri aka kanya rero urararikirwa kwivomera ni amazi y'agakiza ntabwo ari amazi asanzwe ahubwo ni amazi yo mu buryo bw'umwuka uri Yesu abwira umugore waramusanze ku ibara rya Yakobo akamubwira ati ukwiye kunywa ku mazi nguha ntabwo rero iyo ijambo ry'umwihariko rivuze amazi riba rivuga amazi y'ibigaragara ahubwo ni uburyo bw'umwuka n'imfugoshushanyo bibiri yabo igaragaza ko dukwiye kumva ubutumwa bwiza kandi muri ubu butumwa bwiza hakavamo imbaraga yo kudukiza guha ikaze muri aka kanya nitwa olivier ihora inyibuka kandi nk'uko usanzwe ubimenyereye ntabwo ndi ndingenyine ahubwo ndi kumwe na mwene data ngiye guha ikaze kugira ngo dufatanye muri uyu mwanya mwiza mwene data natwane uraho neza olivier sashimwe cyane muraba cyane turaho neza turakoze nkuko baribabwiye amazina yanjye ntituyizere karekeza Antoine nishimiye kubana nawe turakoze cyane tubuhaye ikaze tekereza ko mbere yuko tujya mbere watwibutsa ubushize igihe ngo twarimo tuganiraho mu cyigisho cy'ubushize twari twarebye ku buhanuzi buvuga kuza kwa kirisito mbere mu isi cyari iki gisho cyiza nk'uko mu butumwa bwiza bwa yesu bwanditswe na ruka mu gice cyaho cya makumyabiri na kane ku mubare wa makumyabiri na kane ngo ngo atangirira kuri Mose no ku buhanuzi bose abasobanurira ibyanditswe byose ibyanditswe kuri we n'ubundi tugiye gukoresha ibyanditswe byera kugira ngo turebe ese ubwo buhanuzi bwava kuza kwa kirisito kwa mbere bwarasohoye yego ariko ndagira ngo utarinjira aho ngaho cyane twongere twibutse abadukurikiye ko turi mu nsanganyamatsiko ngari ikubiye n'ubundi muri ryari barjya agakiza itubwira ku kugaruka kwa kirisito rero ndagira ngo mbere y'uko twinjira kuri ubwo buhanuzi bwavugaga kuza kwe kwa mbere ubanza tubwira ubundi hari isano yaba iri kuza kwa Yesu ubwa mbere ndetse no kugaruka kwe kuko turi kureba kugaruka kuki byabaye ngombwa ko duhera hasi kugira ngo tubanze tuvuge kuza kwe bwa mbere mu by'ukuri ntabwo wariba kugaruka kwa kirisito utabanje kureba uko icy'ubuhanozi bwamuvugagaho bwa mbere cyasohoye kuza kwe kwa mbere nitumara kubona uburyo byasohoye nibyo riba uduhiye icyizere cy'uko nibyo yavuze tukazagaruka ari ukure turakoze cyane ikindi umuntu utukurikiye akwiye kumenya ni uko kuza kwa kabiri kwa kirisito agarutse mu bwiza bwe bifitanye isano no kuza kwa mbere kuko kuza kwe kwa mbere ni ko kwashyizeho urufatire uhuguruka kwe yego kuko igihe hisi azaba agarutse aje kwima ubwami bw'ubwiza abazaba muri ubwo bwami bw'ubwiza ni abazaba barabanje kwakira ubwami bw'ubuntu bwabo undi yashyizeho igihe yazaga ku isi bwa mbere nibyo ibyo rwose niyo mpamvu rero noneho ubu ntekereza ko twakwinjira mu cyigisho tukajya mbere tukareba uburyo buriya buhanuzi bwose twabonye mu mugabane wa mbere w'icyigisho nkuko rumaze kubitubwira bwaje noneho gusohora dukurikije icyo ibyanditswe byera tugiye kubona bitubwira ahari olivier mbere y'uko tujya mbere hari ikintu nifuza ko muvandimwe abadukurikiye bazirikana kandi bakajya bagitekerezaho cyane uko tuzajya tugenda tujya mbere nk'uko mu byigisho by'iriba ry'agakiza byatambutse twarebaga ku nsanganyamatsiko nziza ivuga ngo ''yesu kirito gukiranuka kwacu'' ndagira ngo ngira abadukurikiye yuko iyi nsanganyamatsiko tugiyemo iva kugaruka kwa kiristo nta kintu na gitoya yamarira umuntu utarize neza ibyigisho biva kuri Yesu sikirito gucyanuka kwacu kubera yuko mu kwiga ibyigisho Yesu sikirito gucyanuka kwacu harimo kwihana ibyaha no guhinduka muri make ni insanganyamatsiko iteguriza abantu kwakira umukiza no kumwimika mu bwami bw'ubuntu kugira ngo igihe azaba agarutse mu bwami bw'ubwiza abantu bazabashe kumusanganira ndarararikira abadukurikiye rero kugira ngo n'abatarageze amahirwe yo kwiga ibyigisho byabanjije bivuga kuri esikiritu ku cyamuha kwacu birahari turabifite mwabikurikira kugira ngo n'ibingibi bizabashe kutwinjiza neza mu musaruro twifuza ko abazabyiga bazageraho kubw'izo mpamvu ndifuza ko mbere y'uko twinjira neza mu cyigisho cy'uyu munsi wabanza ukaturebera amagambo yanditse mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa capiteri ya makumyabiri na kabiri buratureba kuri paje y'ijana na mirongo ine na kabiri amagambo ahanditse atugaragariza icyo kuza kwa kirisito kwambere byari bivuze yego murakoze reka dusome aya magambo kuri paje y'ijana na mirongo ine na kabiri kubera ko ibitabo bidahuza amapaje twarangira abantu icyigisho ni icyigisho cyitwa tesaronike kikaba icyigisho cya makumyabiri na kabiri urakoze cyane mu gitabo mfite ni paji ijana na mirongo ine y'ebyiri haranditse ngo umukiza wavuzwe mu buhanuzi yagombaga kuza ataje nk'umwami w'igihe gito kugira ngo avane ishyanga ry'abayahudi mu bubata bwabatware bisi babatwazaga igitugu ahubwo yaje nk'umuntu mu bandi bantu agira imibereho ya gikene no kwicisha bugufi kandi amaherezo arasuzugurwa arangwa ndetse aricwa umukiza wari warahanuwe mu byanditswe mu isezerano rya kera yagombaga kwitangaho igitambo mu mwanya w'inyoko umuntu yacumuye muri we ibitambo byamushushanyaga byahurijwe mu gitambo nyakuri kandi urupfu rwe ku musaraba rwagombaga guha agaciro ubukungu bw'abayahudi urakoze cyane mu gihe tujya gusesengura ayo magambo tureba buri ngingo mu byamuvuzweho ndetse n'uburyo yasohoye twabuze tugasenga yego aririba duseka duce bugufi dusenga imana yacu nda turi mu ijoro turagushiminye izina rye rihibazwa muri aka kanya tugiye kwiga ijambo ryawe ni insanganyamatsiko ikomeye ibyiringiro by'umukristo wese bishingiyeho ntabwo dufite ubwenge bushobora kuyisobanura nk'uko bikwiriye niyo mpamvu muri aka kanya tukuraritse kugira ngo utumurikishirishe utumurikishirishe umwuka wera abane natwe adusobanurire kandi twebwe n'abakurikiye tubashe kumva neza uburyo wifuza ko dusobanukirwa ingingo ndetse tubashe kwitegura kuza kwawe kutwegereye tubisenze twizeye mu izina rya esuwime amen amen noneho muri aka kanya ngira ngo twatangira tureba uburyo bwa buhanuzi twarebiye mu cyigisho cyatambutse bwavugaga kuza kwa mbere kwa Mesiya mesiyanuniho bwaje gusohora mu mateka nk'uko ibyanditswe byera bitugaragariza make ubwo insanganyamatsiko tugiye kurebaho iravuga ngo isohora ry'ubuhanuzi bwo kuza kwa mbere kwa kirisita umugabane wacyo wa mbere uyu ni umugabane wa mbere tugiye kureba uyu ni umugabane wa mbere tugiye kureba uyu ni umugabane wa mbere tugiye cyigisho biba byiza umwaya imana ntadufasha tuzagikore imigabane itatu imigabane itatu yego yose isobanura uburyo ubuhanuzi bwavugaga kuza kwa yesu bwagiye busohora iracyo cyane noneho reka dutangire kuri mugabane wa mbere turebe mbese muri uyu mugabane wa mbere tuba turuka hehe tugeze hehe tureba uburyo ubuhanuzi bwagiye busohora mu by'ukuri nk'uko umugaragu umugaraguyimana pahoro yabyandikiye bagaratiyana mu gice cya kane n'umva waturebera ku murongo wa kane ndetse n'uwa gatanu amagambo ahanditse akaba ariyo abya intangiriro icyo gisho cyacu urwandiko paul yandikiye abagaratiya mu gice cyabo cya kane ku murongo wa kane n'uwa gatanu haranditse ngo maze igihe gikwiriye gisohoye imana yohereza umwana wayo wabyawe n'umugore kandi wavutse atwarwa n'amategeko ngo acungure abatwarwa nayo biduheshe guhinduka abana b'imana amen abona nk'uko paul yabyandikiye bagaratiya twibitse ntabwo yaje mu gihe kidakwiriye yego kubera ko nyuma y'uko inyuka umuntu ikora icyaha mu gitabo kitwifuzwe he byose batugaragariza neza ko nyuma y'imyaka ibihumbi bine urumva hari intera itari ntoya nk'uko tuza kubireba yatambutse kugira ngo kirisito aze mu isi abantu bamuboneshe amaso kandi asohoze umurwayi w'inama yagakiza nk'uko twabibonye mu cyisho cya mbere yego ubwo rero pahuriyandikiye bagatereba bwawe bati igihe gikwiye gisohoye imana yohereje umwana wayo wabyawe n'umugore kandi wavutse atwarwa n'amategeko yego ubwo rero mu gihe yazaga yasohoje ikinamaga kizajya yarateguye nibyo rwose ndibuka ko mu cyigisho cya mbere twarebye uburyo kuza kwa Yesu byari isezerano yego itangirwe gatatu umurongo wa cumi na gatanu ibyo somo hamwe n'abari kurikihe twatwarariso yego hanyuma ibyo bintu byari ubuhanuzi kandi byari ibintu byo mu gihe kizaza mbese wari ubikomeje ko haciyeho imyaka ikabaka ibihumbi bine yego urumva ni igihe kirekire ariko biragaragara ko isaha y'imana itagifa ku gihe yego bityo imyaka ibihumbi bine igihe yari ishize ni cyo paul yandikaga ahangaha ngo igihe gikwiriye kigenje gute igihe gikuriye gisohoye imana yohereza umwana wayo araza avukira mu isi mbese bibiriya hari andi masomo yabitwereka agaragaza uburyo muri icyo gihe koko imana yohereje hari mbere y'uko twinjira mu yandi masomo ya bibiriya waturira amagambo yanditse mu gitabo cy'uwifuzwa ibihe byose iyi nsi tuzibanda cyane kuri yesu kirisito

bategereje ko risohora bidatinze mu byishimo byinshi bahaye ikaze umuhungu wabo w'imfura bari bamaze kubyara biringira ko ashobora kuba ariwe mucunguzi ariko gusohora kuri iryo sezerano kwaratinze abo babanje kurihabwa bapfuye bataribonye uhereye mu gihe cya enoke iri sezerano ryasubiwemo n'abakurambere n'abahanuzi kugira ngo bikomezemo ibyiringiro byo kuza kwe nyabara na none ubuhanuzi bwa daniyeri bwaha igihe cyo kuza kwe ariko si ko bose basobanuye ubwo butumwa uko bikwiriye ibi bigenda bishira haza ibindi iby'abahanuzi bavuze biribagirana imbaraga z'akarengane zari ziremerereye abisirahire ndetse benshi batangira gutakamba ngo iminsi iratinze kandi yerekwa ryose rirahebwe nk'uko biri muri ezekeri igice cya cumi na kabiri mu murongo wa makumyabiri na kabiri nyamara nk'uko inyenyeri zikomeza inzira ngari zagenewe imigambi y'imana ntiyihutishwa cyangwa ngo ikererwa binyuze mu bimenyetso by'umwijima w'icuraburindi ndetse n'itanura ricumba umwotsi imana y'ishuri ya burahamwe rero bwa bisiraheli mu gikuta imwereka ko igihe cyabo cyo kuba abasuhuke kigomba kuba imyaka magana ane nyuma ni ku biteka avuga bazarivamo bavanyemo ubutunzi bwinshi tangira cumi na gatanu na cumi na kane kandi iryo jambo ubutware bwumwe ubutware bw'ubwami bwishyize hejuru bwa farawo ntibwabashaga kurirwanya kuri uwo munsi nyirizina nk'uko ijuru ryabisezeranye ingabo z'uwiteka zose ziba mu gihugu cya gipfutse kuva cumi na kabiri wa mirongo ine na rimwe ni muri ubwo buryo nanone isaha yo kuza kwa kirisito yemejwe mu nama yo mu ijoro ubwo urushinge rw'isaha ikomeye rwageraga ku gihe cyayo cyagenwe iminsi y'abubukiye amen ubwo urushinge rw'isaha y'imana yo mu ijoro nka yandi magambo igihe gikwiye gisohoye ubona ayo magambo atangira batugaragarije ikintu ugira ngo buri wese atekerezeho ngo badukurikiye batugaragarije ko igihe wa mbere wacu adamu yabyaraga imfura ye urayibuka yego kayini kayini yarazi ko ari umucunguzi w'isi nyamara mu myaka isaga magana cyenda mirongo itatu nk'uko tubisoma mu itangiriro igice cyaho cya gatanu ku murongo wa gatanu batubwira ko iminsi adanywa yarambye imyaka magana cyenda mirongo itatu ntabwo yigeze abona umucunguzi muri kayini ndetse n'umuntu uryamye bakurikiyeho bidatinze kayini yahise yivugana muri umunara urakoze ndetse batubwiye ko enoki mu gihe cye wagendanye n'imana mu gihe gisaga imyaka magana atatu nawe yakomeje gutegereza umucunguzi ko yaboneka mu gihe cye ariko nawe imana yaramwimuye ajya mu ijuru ariko atabonye isohora ryo kuza ku iki ku mucunguzi ariko nk'uko batubwiye ko isaha y'imana urushinge rw'isaha y'imana rutibeshya igihe gikwiye gisohoye nk'uko baduhaye urugero ku kuva kwa kw'abisireheri imana rero yivuze mbere h'imyaka magana mirongo isaha y'imana igeze imana yohereje mose ayobora ubwoko bwayo buva mu Egiputa ni nako rero na kirisi igihe gikwiye gisohoye imana yasuje umugambi wayo aza mu isi gucungura umunyabyaha wakoze icyaha urakoze cyane hari ikintu nifuza ko badukurikiye ndetse natwe ubwacu dukwiye kuzirikana by'umwihariko muri iki gihe turimo ibintu by'imana ni ibintu bigira gahunda kandi ntabwo nk'uko tumaze kubisoma ibintu by'imana ntabwo byihutishwa nta n'ubwo bikererezwa ahubwo imana ifite igihe cyayo ibintu byose byagenje gute byagenewe bivuze ngo no muri iki gihe ubwo turi kwiga kuri iyi nsanganyamatsiko yo kuza kwa Yesu muri iki gihe twumva abantu benshi bavuga bati ''ese yaratinze igihe babivugiye nta gihe bitavuzwe'' mu by'ukuri ukabona ko abantu bashaka kwivumbura bagaragaza ko kuza kwa Yesu kwagenze gute kwatinze ariko reba nawe dufatire kuri urugero tubonye adamu yahawe isezerano muri ye ndende twarabizi tangira gatatu cumi na gatanu nzakira urwango kandi mo aho ngaho yari yeretswe umucunguzi wagombaga kugenza gute ubu ariko tubonye ko hagati y'iryo sezerano ndetse no kuza kwa yesu haciho imyaka ibihumbi bingani ibihumbi bine ibihumbi bine nta n'iserikamubazewe we wenshi utiwe udukurikiye mbese dufite imyaka ingahe twebwe ko dutangira kwijujuta ngo Yesu yaratinze hari n'imyaka igihumbi turamara kuri iyi si ntacyo ntayo rero biragaragara ko nubwo byatinda niko bibiri tubwira tuba tugomba gutegereza kuko igihe cy'imana kigeze ibyo dutegereje bizagenze gute bizasohora niba ari imana yagenje gute niba ari imana yabivuze ngira ngo twakomeza tukareba ubundi buhanuzi butandukanye ubwo ahangaha tubonye ko igihe gikoreye gisohoye itangirwe gatatu umurongo cumi na gatanu byagenje gute byarasohoye mbese ubundi buhanuzi ni ubuhe nabwo ngo tugende tureba uburyo bwasohoye umurongo ku murongo mbere y'uko tujya mbere ndashaka kwibutsa amagambo umuganga w'imana akaba yanditse yego mu gice cya gatatu turwane ikorwa rwa kabiri yego ku murongo waho wa munani yaranditse ngo ariko bakundwa iri jambo rimwe ntiri kabasore yuko ku mwami Imana umunsi umwe ari nk'imyaka igihumbi n'imyaka igihumbi ari nk'umunsi umwe yego nkuko wari uzi twebwe ntitunamare n'imyaka igihumbi ubu kuva kirisito aje mu isi imbere y'imana tumeze nk'aho tararangiza n'umunsi umwe cyane ariko cyane ndifuza ko dutinda ku magambo akurikira avuga ngo umwanya w'imana ntitinde isezerano ryayo nk'uko bamwe batekereza yuko iritinze ahubwo itwihanganira idashaka ko hajyayo n'umwe ahubwo ishaka ko bose bihana abatekereza ko rero kugaruha kwa kiriso kwaba bakwarakereye babitekereza nk'abantu kuko imbere y'imana nubwo tugiye kureba ukuntu isura ryo kuza kwa kiriso kwa mbere ryagenze ubuhanuzi bwari bwarabivuze mbere ntabwo kirisito iseze na tanze igihe ukazagaruka ntabwo ukererwa buririmo ntabwo ahubwo imana ikomeje kutwihanganira kuko irifuza ko njye nawe n'abandi badukuriye tubanza tugasohora izo umugambi n'amaga akiza ubundi isa twa byatumarira ikihe saramusaje hakabanguka ariko ugasanga tutiteguye ni ukuri mbuga agasanga tutarihani twabura ubugingo buhoraho rero kuba imana iki twihanganiye tubibone nk'amahirwe yacu amenaa nkuko rero umugaragu w’Imana Yesaya siya yabyanditse ndifuza gukomeza ku kibazo wari wumbajije igice cya karindwi Yesaya siya ni umwe mu buhanozi bari baravuze cyane ku kuza kwa kirisito na mbere y'uko aza imyaka magana tubona mu gice cya karindwi ku murongo wa cumi na kane amagambo avangwa nicyo kizatuma ubite ubwo ari uzabiheye ikimenyetso dore umwari azasaminda azabyara umwana w'umuhungu amwite izina emanweli yego rero aya magambo yisaye rero avuze agaragaza ko umwari inda tugiye kureba ukuntu ubuhanuzi bwasohoye waturebera muri ruka igice cya mbere reka dusome ubutumwa bwiza bwanditswe na ruka mu gice cyaho cya mbere turareba kuva ku murongo makumyabiri na gatandatu ndetse udusomere rwose ugeze ku murongo wa mirongo itatu na gatanu reka n'abadukurikiye twese dusome ku gice cya mbere murongo wa makumyabiri na gatandatu harambitse hati mu kwezi kwa gatandatu yego marayika gaburiyeri atumwa n'imana mu mudugudu w'i w'igariraya witwa na zaret ku mwari wari warasabwe n'umugabo witwaga yosefu wo mu nzu ya dawidi izina ry'uwo mwari ni maria amusanga aho yari ari aramubwira ati ni amahoro Umwami Imana iri kumwe nawe ukiri aho cyane buriya Bibiliya ubwayo irisobanura urabona baratubwira ukwezi kwifatika ukwezi kwa gatandatu batubwiye mpayikaga buriheri uburyo yatumwe n'imana ahantu hazwi mu mateka y'isi n'uyu munsi wa none wagenda ukajya ahantu igariraya igariraya mu mudugudu witwa na witwa gariraya wina zareti ku mwari wari urasabwe n'umugabo witwa yosefu wo mu nzu ya dawidi kandi batubwiye n'amazina y'uwo mwari batubwiye ko yitwa de mariya batubwiye ko yitwa mariya mariya yasabwe n'umusore wari uzwi mu mateka bibiriya wo mu muryango wa dawidi arasabwa n'ibyo kandi nyuma yuko asabwa ntabaratubwira ngo amusanga aho yari ari aramubwira ati nta mahoro uhiriwe umwaya imanire kumwe nawe aya ni amateka n'abantu biga amateka babasha gukurikira bakabasha kugira gute bakabasha kubona marayi ku yungu we arazamwe n'icyahugu gerage gusuhuza ubuhamunzi aha murongo makumyabiri n'icyenda reka dusome ariko we ahagarika umutima cyane w'iryo jambo n'indahagaritse umutima ni mariya komeza atekereze iyo ndamutso icyo ari cyo marayi aramubwira ati witinya mariya kuko uhiriwe ku mpamvu kandi dore uzahasame inda uzabyara umuhungu uzamwite yesu azaba mukuru azitwa umwana wisumba byose kandi umwami imana izamuha intebe y'ubwami ya sekuru za dawidi azima mu nzu ya Yakobo iteka ryose ubwami bwe ntibuzashira Olivier uyu mwana uzavuka byari bikiri amakuru y'ibizaba azaba mukuru azitwa umwana wisumba byose kandi umwami imana izamuye intebe y'ubwami ya sekuru sekuru ya za dawidi urakoze cyane aha hantu urabona ko hari ikintu dushobora kuhigira kandi gikomeye yego igihe cyari cyegereje ariko yasaha itaragera mu kadomo neza yego ariko imana itangiye guteguriza bya bintu biri hafi kugenza gute biri hafi gusohora bya bintu biri hafi gusohora ese birashoboka ko no muri iki gihe ubwo kristo wenda kugaruka ubwa kabiri nanone hari amakuru agomba kubanziriza kuza kwe imana igatangira gutegura ibyo bintu kandi abantu kuko bari mu mwanya mwiza ibyo bintu bakabibona ko cya kintu imana yateguye cyenda gusohora niko imana ikora ntabwo gahunda y'imana igitungura iteka ryose nta ntakintu itabanjije kuwishurira abagaragu bayo nkuko tuzayibona mu cyigisho rero tuzasanga no kuza kwa kiritiso kwa kabiri hari ibimenyetso bizabangiriza kuza ku ntego rero uko tugenda twiga tuzajya tugenda tureba mu by'ukuri nubwo turi kwiga ibintu nk'amateka ariko tugomba kumenya n’icyo ibyo bintu bihuriyeho n'igihe cyacu yego kuko ntabwo ari amateka yarangiranye n'ukuza kwa mbere kwande kwa isi wadukomereza ku murongo mirongo itatu na kane nuko rero mariya itatu kane abaza marayika ikata ibyo bizabaho biteye ko ntaryabana n'umugabo urumva ko mariya ahise agira ikibazo mbere ni isugi batubwiye ko yari umwari yego haravuga ati niba nzabyara umwana nzabyara umwana w'umuhungu gute nta mugabo twaryamanye ariko uyu wa mariya rero asabwe ariko ko umwana w'umuhungu azabyara ntago ari uwa yuzera ahubwo atuge k'umwuka w'imana azagira gute azamuzaho ngira ngo mbere y'uko dukomeza ku mirongo itatu na gatanu watanze igisubizo ku kibazo mariya yagira agate yibazaga wawudusomera ku mirongo itatu gatanu haravuga ngo mariya ikaramu ati umwuka wera wirazakuzaho n'imbaraga zisumba byose zizagukingiriza nicyo gituma uwera uzavuka azitwa umwana w'imana olivier urakoze ndifuza ko tubwira abadukurikiye ku bintu bibiri icya mbere mu mateka yisirahire umwana w'umukobwa wese wasabanga inda adafite umugabo yego yabakoze ikizira ndetse yateruwaga amaguru yaricwaga gihe yaricwaga ndetse umwana ibagarugori baramutambyeho baramutwikaga urakoze nyamara igihe marikaga burihe yabwiraga mariya ngo umwuka wera azakuzaho yongeyeho ikindi kintu imbaraga zisumba byose zizagukingiriza ubwo icyo azagomba kumukingiriza wacyumvise ni umujinya w'abantu abantu bagomba kubona mariya atwite bagomba kumutera mu buyaga pfu ariko tekereza ukuntu mariya yamaze amezi icyenda atwite turaza kubibona nitwigire imbere abantu n'ababijujura babitekerezaga utekereza ko batabitekerezaga aho ko ibintu bitagaragaraga biragaragara ariko n'ibindi yaragaragaraga ntihagire ufata ibihingwa rimutere ntihagire umuhamagariza abayobozi ngo bavuge batungaho wa ka nakaratwi isomo ryasohora iva ngo nimbaraga nicyo gito yego zisumba byose zizagukemuriza ndetse ubibuka ko na Yosefu yashatse ngo kugenza gute aha niho nifuza ko twinjira niho nifuza ko twinjira rezo muri muri matayo igice cyaho cya mbere kuva ku murongo wa cumi n'umunani ahatubwira kuvuga kwa yese uko kwagenze yego aya magambo yadusomere uve ku murongo wa cumi n'umunani umanuke wihute rwose ugeze ku murongo wa makumyabiri na kane ku murongo wa cumi n'umunani kuvuga kwa Yesu uko kwagenze gutya nyina maria yari yarasabwe na yosefu ariko yari ataramurongora babona afite inda y'umwuka we urumva ko abantu bageze batega barabihugye bigende biti cumi n'icyenda umugabo we yosefu kuko yari umukiranutsi kandi adashaka kumukoza isoni ku mugaragaro yigira inama yo kumubengera yo kumubenga rwihishwa urumva ko yosefu nubwo abandi bahwihwisaga bavuga bati ariko aratwite aratwite yosefu nawe yumvise bigiye kumutera ipfunwe kuko yari yaramusabye ntabwo ati umukobwa nasabye akaba atwite buriya yaryamanye n'undi mugabo ariko mariya ntabwo aryamanya niki n'undi mugabo ahubwo marayika yavuze ngo umwuka wera azagira ate azakuzaho ariko mazefate ibitekereza zambaraga zisumba byose twabonye zajya gukingiriza mariya zanagende nde muri ubu nkokomye niko havuga akibitekereza yego marayika w'umwamimana amubonekera mu nzozi ati Yosefu mwene idawite witinya kurongora umugeni wawe mariya kuko imbuto imurimo ari umwuka wera amen azabyara umuhungu uzamwiteye Yesu kuko ariwe uzakiza abantu be ibyaha byabo amenaa ni uku ibyo byose byabereyeho kugira ngo Umwami imana yavugiye mu kanwa k'umuhanuzi bisohore ngo dore umwari azasama inda kandi azabyara umuhungu azitwa immanuel bisobanura ngo imana iri kumwe natwe mu by'ukuri kiri aho nk'uko twatangiye tubibona umuhanuzi heza yahanuye ko ikimenyetso kizatangwa n'imana ari uko umwari azasamira ubuhanuzi burasohoye cyane umwana arasamye iki ndetse mu mbaraga zisumba byose zagomba kumukingiriza hajemo na yoseph kuko yoseph nawe igihe yari acyuye umugeni we ntawe kongera gutekereza ku nda afite kandi babona afite iki n'ibyo rwose babona afite umugabo yego niyo mpamvu umurongo wa makumyabiri na kane yoseph akangutse abigenza uko mureka umwami imana yamutegetse arongora umugeni we ariko ntibaryamane arenda ageza igihe yabyariye umuhungu amwita nde amwita yese mu yandi magambo uhanoze bigize gute burasohoye ko igihe yozefuye yari amaze kugendererwa na mureka mu nzozi akamwereka ko atagomba gutinya kurongo umugeni we mariya yozefuye yahise yihutisha icyo asabwe n'imana acyura umugeni we nkuko tubibonye ku murongo makumyabiri na kane yozefuye yasohoje ubuhanuzi kubera yuko yahise acyura umugeni we mariya yego ariko ntiyaryamana nawe kugeza igihe yagize gute nibyo rwose umwami imana cyangwa se umwana yese uyavukiye ubuhano zigira gute waba urasohora yego abatwara ibintu biba binejeje cyane kuko iyo ndi kureba iyo ndi kwiga ibyanditswe ngerabura igihe ndaryoherwa yego iyo ndi kwiga ibintu mbona ibintu biza bigwa mu mwanya wabo imana isezeranye ibintu nyuma y'imyaka ingana gutya ibintu birasohoye ndetse imana iteganyije n'abantu bagomba gushyira mu bikorwa umugambi wiki w'imana kuko urabona ko marayika yavuye mu ijuru aza ahamagara mariya izina witinya mariya ku rundi ruhande rero nasanga yosefu hehe mu nzozi yosefu mwene dawina witinya buri kumva rero ni nk'ibyimanura ko hari ibintu bigira gahunda icyo ni ikindi kintu agaragaza yuko imana yacu ni imana y'urukundo cyane rwose izina rya yunijuru rirazwa izina rya ngeri rirazwa mariya ntabwo byasabye mwari kagariheye kubanza kujya kubariza muri uyu mukobwa yitwa nili n'ukwa uriya mugabo yitwa nili yaje amuvuga mu izina amusanga iwabo mu mudugudu ni ibyo rwose twareka dukomeze turebe noneho ibi bintu byasohoye bitewe kugira ngo yesu noneho avukire mu isi byagenze bite ahari mu gusohora kwabyo ndifuza ko twifashisha amagambo yanditswe n'umugaragu w'imana mu butumwa bwiza bwa esi bwanditswe na ruka mu gice cyaho cya kabiri kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatanu tuhabona amateka agaragaza uko yosefu na Mariya nyuma y'uko babana hari itangazo ryatangaje n'ubutegetsi bw’abaroma bwariho bwo kujya kwiyandikisha ndumva ayo magambo wayadusomira kugira ngo turebe ukuntu bagiye kwiyandikisha muri gahunda zisanzwe z'isi gusohora k'ubwo buhanuzi kukabasangayo reka dusome igice cya kabiri cy'ubutumabwiza bwanditswe na ruka ku murongo wa mbere ni uko muri iyo minsi itegeko riva kwa kayisari augustin ngo abo mu bihugu biye bose bandikwe uko ni ko kwandikwa kwa mbere twabayeho ko runeri yo ategeka isiriya bose bajya kwiyandikisha umuntu wese ajya mu mudugudu iwabo yego yosefu nawe ava i ya mu mudugudu w’i Nazareti ajya iyo udaya mu mudugudu wa dawidi witwa ibete remwe kuko yari uwo mu nzu ya dawidi no mu muryango we ajya kwiyandikishanya na mariya uwo yasabye wari utwite urakoze cyane ahari mbere y'uko urenga ahangaha ubona yuko nk'uko iby'isi muri rusange bigenda ubutegetsi bwariho bwari buyobowe n'abakayizari bwatangaje ko abantu bose bayobora bagomba kujya kwiyandikisha n'uyu munsi nanone hari iri baro ry'abaturage ribaho ribaho ubutegetsi bugategeka bata igihugu kigiye kubarura abaturage bayo ni byo rwose kwiyandikisha ntabwo byarikoze muri iyi mpamvu ya makuru aba yarashyizwe muri bibiri nukugira ngo mw umuntu wese unabishaka kuko uyu munsi hauahakana ko yesu yanabayeho aghakana ari bitu by'igipindi bitigeze bigenza gute bibaho ariko hano turi ture kubona ibintu byabaye bisanzwe byo mu buyobozi ndetse kubakurikirana amakuru ushobora no gushaka izi data ugasanga n'uyu munsi zikibitse inyandiko zanditswemo abantu bmuri icyo gihe naho yosefu na, na mariya biyandikisha izo nyandiko zigenje gute zirahari zirabitse ziracyahari umuntu wese akaba yazisuzuma akazibona yego rero bibiriya biriratangaje aha bibiriya ni nziza bibiriya ni nziza cyane ku murongo wa gatandatu rero bakiriyeho yego igihe cye cyo kubyara kirasohora abyara umuhungu w'imfura amworosa imyenda y'impinja amuryamisha mu muvure w'inka kuko bari babuze umwanya mu icumbi byumvikane ko nk'uko umuhanuzi uzimya yari yaravuze impamvu yateye imana gusohoza ubuhanuzi ikoresheje ubuyobozi bw'abaroma bwariho bagatangira ko abantu bagomba kujya kwiyandikisha ni ka rero vuba ko iyo azavukira hehe ibetehe mu murwa wa dawidi kandi ntabwo ariho bari batuye bari batuye i nazareti nazareti ubwo byabaye ngombwa yuko bagiye kwiyandikisha inda yafashe mariya bari hehe bari beteheho biba ngombwa yuko ari naho abyarira igice cyiza cy'ubuhanuzi ngira ngo twakwibutsa abantu amagambo mika rihananditse mu gice cya gatanu ku murongo waho wa mbere kugira ngo ahari dukomeze abantu bumva yuko ubuhanuzi bwasohoye ari nabwo bwari bwaravuzwe koko na mika nk'uko no mu cyigisho cya mbere iri somo twari twararirebye reka dusome igitabo cy'umuhanuzi mika yego mu gice cyabo cya gatanu turasoma duhereye ku murongo wa mbere haranditse ngo ariko we beterehemu efurata uri mutoya mu bihumbi by'ubuyuda muri wowe niho hazava uzaba umwami wa isiraheli akansanga imirambagirire ye niyiteka uhereye kera kose ibi bintu Mika bihano imbere y'imyaka magana arindwi bitaraba nyuma y'imyaka magana arindwi bibaye neza ko umwami avukira hehe Ibe nk'uko ibetenkuko muhanuziiuzibibyerekana ko imana ifite imbaraga zo gutegeka ndetse yewe n'abami bisi b'abapagani kuko bakayisari bayoboraga roma barababe babapagani mm -hmm. ariko imana yabakoresheje nkuko yakoresheje kuro ndetse n'abandi bami wa batandukanye n'uyu munsi kugira ngo basohoze ubuhanuzi bwari bwaravuzwe mu ijambo ryayomosio mm -hmm. mm -hmm. cya kane mm -hmm. paje a mirongo itatu dusomea isubiya mbere ya kabiri ndetse nibiza kuba byiza udusome n'isubiye kane kuko ishimangira cyane aya magambo yego uwifuzwe he byose ku cyigisho cya cya kane cya kane turasoma kuri paje ya mirongo itatu ndibutsa abadukurikiye ko turi gukoresha iyi ngeri y'igitabo gisohotse vuba niyo turi gukoresha ubwo ni ingeri na cumi n'umunani abona paje zidahura bajya bareba titiri y'ikigisho twayihuse irakoze haranditse ngo abamarayika barinze yosefu na mariya ubwo bavaga iwabo i Nazareti bagana umudugudu wa dawidi itegeko ry'ingoma y'abaroma ryo kwiyandikisha kw'abatuye ubwo bwami bwose ryageze no ku batuye mu misozi y'igarira ya nk'uko kera kuru yashyizwe ku ngoma y'ubwami bw'isi ngo aho umudendezi mboheze umwami imana niko kayisaro gisite yakoreshejwe kuzuza umugambi w'imana mu kuzana nyina wa yesu ibetehejwe rwose yari uwo mu rubyaro rwa dawidi kandi umuhungu wa dawidi yagombaga kuvukira mu murwa wa dawidi muri wowe betere he ko kumuhano uzavuga hazaturuka uzategekera isi uzantekere isiraheli igisekuru cye ni kirekire cyabayeho kuva kera cyane reka gatanu mirongo iwa kabiri ariko muri uwo murwa w'ubwami bakomokamo yosefu na mariya ntibamenywa haba no kubahwa baguye agacuho nta nicumbi bahuranye imihanda yose y'uwo murwa uhereye ku marembo yo mu rugo ukageza i bwawo ntibabona naho atuho kuruhukira iryo joro ntibabashije kubona icyumba mu macumbi yari yuzuriranye mu nzu nto igayitse aho amatungo yararaga niho babashije kubona ubuhungiro maze aho abariho umucunguzi w'isi avukira yego abantu ntibabimenya nyamara inkuru y'ibyishimo ikwira ijuru bifite umunezero n'ubwuzu bwinshi ibiremwa bitacumuye byashimishijwe no kuza muri iyi si biturutse mu isi y'umucyo isi yose yuzura umucyo wo kuza kwe hejuru y'imisozi y'ibeterehe hari hateraniye abamarayika batabarika bari bategereje ikimenyetso ngo bamamaze inkuru nziza ku isi iyo abayobozi mu myisirahire baza kugira ukuri mu byo bizera bari kuba baramenyekanishije ibyishimo byo kwamamaza ivuka rya yesu ariko dore ubu birabarenze mu misozi aho dawidi yajya agaragirira umukumbi abashumba abashumba bari bakiri maso baragiye nijo muri ayo masaha tuje baganiraga ibyo by'umukiza wasezeranywe kandi basengera kuza ku mwami ngo yime ingoma ya Dawidi nuko marayika w'umwami imana abahagarara ah, iruhande ubwiza bw'umwami urabagirana bubagota impande zose bagira ubwoba bwinshi marayika arabwira ati mwitinya dore ndababwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose kuko uyu munsi umukiza bavukiye murwa wa dawidi uzaba kirisito umwami urakoze ahari uhise unagera ku ngingo nifuza kugeraho ntabwo kuvuga ko ahise ukabaye iwani ahubwo igihe yari amaze kuvuka umwana akaryamishwa mu buvure w'inka byabaye ngombwa yuko imana yo yari yabanye nawe ikamutegurira aho kuvukira kuko atari yabonye umwami mu macumbi yaba abayobozi b'idini muri icyo gihe yaba ari abakungu muri icyo gihe yamuteguriye icumbi mu kiraro cy'inka mu muvuriro ibi nk'abariharyamishwa ariko ni nk'uribabaje ariko nawe yasohozaga iki ubuhanuzi kuko iyi saro twariwe mu cyiciro cyabanje yaravuze ko atazazan nk'umuntu wo kwifuzwa yego kandi ntekereza ko umuntu wavukiye mu kiraro ese aba ari umuntu w'agaciro kenshi mu maso y'abantu muri iki gihashwe ntabwo ari kubimeza nifuzaga kuwugaragariza ukuntu malayka warinze yosefu na mariya bajya kwiyandikisha akarinda iyo nda kugira ngo idahugabana ni nawe akimara kuvuka abagiye kugenderera bashuma ahabwe ya tariko nubwo muri aha muhoramwikomanga mu gituza ariko umwami yavutse yavutse umurongo wa munani w'igice cya kabiri batubwira amagambo avuga ngo abwira abwirabungere ko yisabutse baranditse ngo muri icyo gihugu harimo abungeri bararaga ku gikumba bahindana kurinda umukumbi wabo ni uko malike Imana ahagarara iruhande abahagarara iruhande ubwiza bw'umwami burabagirana bubagota impande zose bagira ubwoba bwinshi marayika arababwira ati mwitinya dore ndababwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose ni uku uyu munsi mukiza abavukiye mu murwa wa dawidi uzaba kirisito umwami iki ni cyo kiri bubabere ikimenyetso ni uko muri busange umwana w'uruhinja yoroshwe imyenda y'impinja aryamishijwe mu muvure w'ihina mu by'ukuri ntabwo imana ahesha aya makuru ntabwo imana ahisha aya makuru kandi ikindi kintu kinejeje ni ukuntu imana ubwayo yizira mu bintu nk'ibi ngibi bigatanga buri butari yose yego niyo mpamvu abantu bari maso biga ibyanditswe byera nta kintu na kimwe kizabayobera yego kuko aba bashumba dusomye ibyabo bari barinze imikumbi yabo bibereye mu mirimo isanzwe ariko bari maso bari gucukumbura amakuru ajyanye no kuza kwande kwa no kuza kwa keresito abo rero ni niba mwuka w'imana yasanze abamarika barabasanga barabasobanura bati dore ibi bintu muri kwiga noneho igihe cyo gusohora kwabyo cyagenje gute cyageze abaha n'ikimenyetso bari bugenze gute bari bubone bari burebere mugende murasanga umwana aryamye mu muvure w'inka cyane ko ibiraro yari aryamyemo byariribyo abo bashumba bagira gute bacyuraga n'inyana zawe ikindi nagira ngo nkubwire ndagira ngo nkibutse yuko abayobozi b'idini ry’abayuda bariho muri kiriya gihe hari amahame bari barishyiriyeho bafataga abashumba abadozi cyangwa se abatayeri n'abandi bakoraga imirimo runaka isa nk'isuzuguritse nk'abantu bari aho b'isuzugurwa bafataga abashoma nk'abantu baboneshereza bakabafata nk'abanyabyaha badashobora cyangwa se badakwiriye ubwami bw'imana bari baraciwe hari n'undi muco wabaga mu Bayuda uko umuntu wese ubagaragara nk'usuzuguritse uwo muntu bamufataga nk'aho n'imbere y'imana ari igiciro yego imana nayo itagenze gute itamwemera rero biratangaje ukuntu imana muri abo bantu b'isuzugurwa ariho yabonye abantu biteguye kuva ku mucunguzi muri uko gucibwa babonye bameze nk'abaciriwe hiteka baravuga batandukanye n'umwami imana biba ngombwa yuko hahandi ku gikumba aho baragirira hahandi aho babaga bari kumwe n'imikumbi yabo bashakira imana mu mitima yabo nubwo batajyaga iyo ngiyo i Yerusalemu aho abandi bateraniraga nk'ubwoko bw'imana ariko babikomangaga mu gituza bumva bifuza umugisha w'uwiteka bumva bifuza kuzahishwa kuko ntabwo byari ibanga mu mateka ye bari bazi ko umukiza wo ngombwa kuzafuka ariko batazi ngo ubuhanuzi buzasohora ryari kuko mu gihe bagerageza gucukumira iby'ubwo buhanuzi bo baritangarije ngo harakabura amagufwa y'umuntu uzasohora ibisobanuro bizagerageza gusoma ubuhanuzi ibyo byatumye abashinjwa nk'abumvaga ari abaswa bakomeza kwikomanga mu gituza bifuza kuzamenya ibyo kuvugwa ku mukizo kugira ngo batazagira gute. batazacika urabona rero ko aya makuru ntabwo yagizwe ibanga barayamenyeshejwe kandi buriya no kuza kwa kirisite kwa kabiri ntabwo ibintu bizaba mu ibanga hari abigisha wenda tuzabibona bavuga bati kuza kwa yise kuzaba mu ibanga igihe izazaza twari turerure mu buryo bw'ibanga nta muntu uzamenya ariko ntabwo ariko bimeze nk'uko yose yaje ku nshuro ya mbere abantu bakabimenya ni nako kumuriro kwe kuzagenda gute bizamenyekana abantu ba mbere tubonye bamenyeye amakuru bayabwiwe ni abashumi hari abandi bantu baban amenyeye amakuru cyane wenda reka turare abandi bantu bamwe hari abantu mu butumwa bwiza bw'isi bwanditswe n'amatara yo mu gice cyabo cya kabiri bitwa abanyabwenge abanyabwenge nabo bamenyeye amakuru kandi igitangaje nubwo bamenyeye amakuru ntabwo bari abo mu isi rero ahubwo barabanyamahanga bakora abanyamahanga wadusomera umurongo wa mbere abanyabwenge baramya yesu yego Yesu se amaze kuvukira ibetheremu mu gihugu cy'iyudaya ku ngoma y'umwami herode haza abanyabwenge baturutse i burasirazuba ba gerusaremu barabaza bati umwami wa bayudah wavutse ari hehe ko twabonye inyenyeri ye turi i burasirazuba none tukaba tuje ku muramyo urakoze abanyabwenge hari impamvu basobanukiwe no kuvuka ku mukizi yego ahari mbere yuko tuza kwinjira mu kwibaza ngo aba banyabwenge nicyo cyabagize abanyabwenge cyangwa se mbere yuko tuza kureba igihamya ku gihamya kigaragaza ukuntu bavumbuye kuvuga ku mukezi ndifuza ko tubanza tukareba icyari cyabagize abanyabwenge yego kubera ko iki kintu ni ikintu cy'ingenzi yego ndetse Daniyeli uribuka ko nawe n'umwe mu buhanuzi bavuze ibyo kuza kwa Yesu n'igihe azavukira igihe arimo asoza ubuhanuzi bwe mu gice cya cumi na kabiri marayi yaramubwiye ngo abanyabwenge bazagenza gute bazareba abanyabwenge bazareba kandi ku icyo gihe arimo avuga kubaza bo mu minsi y'imperuka mu gihe cyo kuza kwa kabiri kwa Yesu yego ariko turabona ko no mu gihe cyo kuza kwa mbere kwa Yesu abanyabwenge bagenje gute barabimenye mbese ni iki cyabahinduriye abanyabwenge ngo natwe tukigire uwo kibe cyatugira abanyabwenge muri iki gihe ubwo dutegereje kuza kwa kabiri kwa Yesu igisubizo ndaguha ndagisanga mu gitabo cya cy'ayoba ndetse ndasoma umurongo wa makumyabiri na makumyabiri n'umwe simbuke nsoma makumyabiri na karindwi na makumyabiri n'umunani iryo somo riraza kuba rihagije kugira ngo ritwereke ikintu cyatumye bano bantu koko baba abanyabwenge ndetse tuze kureba ibintu babashije kumenya impamvu zabibateye yego makumyabiri n'umwe umurongo wa makumyabiri uravuga ngo none se ubwenge bukomokaye no kumenya kuba hehe makumyabiri na rimwe ko buhishwe amaso y’abazima bose bukihisha inyoni zo mu kirere umurongo wa makumyabiri na karindwi nibwo yabubonye ikabugaragaza yarabukomeje ndetse iraburundura maze umuntu iti dore kubaha ubaho nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niho kujijuka mu by'ukuri ikintu cyagize aba bantu abanyabwenge ku buryo bamenye ibyo abandi batabashije gusobanukirwa nta kindi babibwiwe nuko bubahaga imana mu mitima yabo ntayandi magambo aba ari afite kiristo ku bwonko hari ikindi kintu twabonye ngo bari abanyabwenge baturutse hehe i burasirazuba mbese i hari icyo bireba yaba ihavuga yego ku buryo umuntu udukurikiye icyo kintu ashobora kukimenya kikamugirira umumaro iburasirazuba burasirazuba ntibumva aho twakwifashisha amasomo nk'abiri ntiyabahagije kugira ngo dusobanukirwe n'iburasirazuba isomo rya mbere tugiye kureba turarisanga muri za buriya mirongo inani na kane turareba umurongo waho wa cumi na kabiri n'uwa cumi na gatatu haranditse ngo kuko uwiteka imana ari izuba ndetse mu gice cya cumi na kabiri cy'ibyayishuwe urabizi ko tuhabona umugore wambaye iki wambaye izuba ubwo muri magambo baratubwiye ngo kuko uwiteka imana ari iki ari izuba niba izuba rero rishobora guhinduka umwambaro nk'uko tubibonye mu byayishuwe cumi na kabiri uri kubyumva wakomeza gusoma ibindi nkabivuganye ngo niga bikingira uwiteka zatanga ubuntu n'icyubahiro ntazagire ikintu cyiza irimo abagenda batunganya yego uwiteka nyiri ingabo ntahirwa umuntu kwiringira ubwo niba uwiteka ari izuba rero kandi banubonye bwenge ko bari batuye i burasirazuba ubwo mu yandi magambo nk'uko irindi soma tugiye kurisoma rigaragaza abo bantu bari batuye mu mpande imibereho yabo ya buri munsi yayobora ubwo ni iki ni niwe zuba ngo utuye i burasirazuba rero aho rirasira mu gatoto k'umugenzi numva baragasomye yego hari umugabo wita mukirisito wakoze urugendo ava mu byaha bya ajya mu gukiranuka gukira ahantu bita mu nyumba nziza ngo bamuryamisha mu cyumba kitegeyeho izuba rirasira yego icyo cyuma mu cyitwaga amahoro aba bantu bari baturiye ururasirazuba biberaga mu mwanya isomo rya kabiri mifuza ko dusoma reka turirebe mu gitabo cy'umuhanuzi maraki mu gihe cya gatatu turasa umurongo wa makumyabiri yego ariko mwebweha bubaha izina rya nyirayo izuba ryo gukira ahantu ukari rifite gukiza mu mbaho aba yarimo maze muzasohoka mukinagire nk'inyana zo mu kiraro abo abubaha izina ry'imana n'izuba ryo gukira ahantu ukari kandi tuba tubonye ko izuba ari data wa twese ubwo nkandi magambo databa twese ntizagira gute umurikira inzira zabo n'uwamurikira ubwonko bwabo muri make ubu tubonye ko abantu b'ibyiciro bibiri bamenye ibyo kuza kwa Yesu aba mbere ni abashumba ni abashumba kandi bahagarariye itsinda ry'abantu bari barabaye ibicibwa ba bantu b'insuzugurwa bumvaga batiyiringiye ubwabo yego maze bakishingikiriza ku umana nk'uko Yesu yavuze ngo hahirwa abakeneye mu mitima yabo mitima iri ni itsinda rya kabiri ni abantu b'abanyabwenge b'abanyacyubahiro ariko batishingikiriza ku bwenge bwabo bw'isi ahubwo bashakisha mu umana kugira ngo ibabere isoko y'ubwenge wadusobanura n'ubu wifuzwe iyo byose se icyiciro cya gatandatu kuri paje yaho mirongo itatu n'icyenda abanyabwenge baturutse i burasirazuba barabacurabwenge barabo mu itsinda rinini kandi rikomeye ryarimo abantu bavukiye mu miryango y'abanyacyubahiro irangwa n'abantu b'abakungu kandi bize bo mu gihugu cyabo yego muri bo harimo benshi bigishaga ko ibyo abantu bizera bidafite gihamya abandi barabakirandutse bari barize ubumenyi bubabwira ko iyo uyishobora byose ibonekera mu byo yaremye kandi bahawe umugisha ubwo gukiranuka n'ubwenge bwabo iyi niyo mico yarangaga abanyabwenge baje kureba Yesu umucyo w'imana uhora umurikira mu mwijima wa gipagani ubwo aba banyabwenge bigaga iby'inyeri zo mu kirere kandi bagashaka kumenya byimbitse ibanga riri mu nzira z'urumuri rwazo babonye icyubahiro cy'umurimo bashakisha ubwenge nyabwo bahindukirira ibyanditswe by'abaheburaye amen mu gihugu cyabo hariho ububiko bw'inyandiko z'ubuhanuzi zihanura kuza kumwigisha uvuye mu ijoro baramu yari umwe mu bagize itsinda ry'abapfumu nubwo yari yarigeze kuba umuhanuzi w'imana hakoreshejwe n'umwuka wera yari yarahanuye ibyo gukomera kwa isiraheli no kuboneka kwa misiya kandi ubuhanuzi bwe bwagendaga buhererekanwa uko ibinyejana byagendaga bihe ibindi ariko mu isezerano rya kera kuza kumukiza ko hari kwarerekanywe biruseho abo bapfumu basobanukiwe bafite ibyishimo y'uko kuza kwe kwegereje kandi ku isi yose izuzura kumenya icyubahiro cy'uwo iteye abanyabwenge bari barabonye umucyo udasanzwe mu kirere rya joro ubwo umucyo w'ubwiza wazimagizaga azimagizaga imisozi y'ibeterehemo ubwo umucyo wagabanukaga habonetse inyenyeri yaka cyane igendagenda mu kirere ntiyari inyenyeri isanzwe mu mwanya wayo cyangwa imwe mu mibumbe y'isi maze bituma bayitegerezanya amatsiko menshi iyi nyenyeri ryari itsinda ry'abamarayika barabagirana ariko ibyo aba banyabwenge ntibari babisobanukiwe babaza abatambye n'abacurabwenge banashakisha mu byanditswe mu mizingo ya kera ubuhanuzi bwa baramu bwari bwaravuze ngo inyenyeri zakomoka mu bwoko bwa yakobo byashoboka ko iyi nyenyeri idasanzwe yari yoherejwe nk'integuza iyo ubasezeranywe aba banyabwenge bari bahaye ikaze umucyo w'ukuri gukomoka mu ijoro wari ubarasiye mu rumuri rukomeye maze mu nzozi babwirwa kujya gushaka igikomangoma cyavutse urakoze cyane uba urumva ko aba banyabwenge imibereho yabo nubwo wari mu bihugu by'apagani byako ariko bari barayobotse ibyanditswe byari by'abayoborayo barigaga kandi bari barize ndetse bigaragaza kubera ukuntu babanaga n'imana tubonye ko inyenyeri itari inyenyeri iba igaragara nk'inyanya re tubona mu kirere ahubwo ryari itsinda ry'abamarayika y'ihe niryo ryagiye ritera imitima yabo guhaguruka ngo baze kuramya kuko bafite isano bahuriyeho n'ababashoma kubera iki iyi babanaga n'imana bari barize ibyanditswe byera kandi bizeragaho kuza Yesu kwegereje baguha bafite amatsiko yo kuzabona gusohora kwa ndetse bari bariteguye imana rero ku bw'amatsiko bari bafite nicyo abona inzara ninyota umuntu afite aak kuko biravuga ngo icyumukiranutsi ashaka azakibonaariko icmunyabya atinya mueahoniyompamvu ibibyigisho turimo twiga bifite insaranyamatsiko ngari yitwir iba mu muyai magambo umuntu wese avoma ku isoko y'mazi agizeut afite ytanma twakomezauea mm -hmm. reka turebe tumaze kubona uko ubuhanuzi bwasohoye tumaze kubona uko yese avutse yego aba bantu barabimenyeshejwe yego noneho yese aravutse ubwo hakurikiho gukura ofu kose yego yese yakuze yakuzate mu buhanuzi bwa esaya kugira ngo aho hantu tubari na ho tugana tugana ku musozo esaya agace cya cyenda umurongo wa gatanu yari yaravuze ngo yaratangaje ngo umwana yatuvukiye duhaye umwana w'umuhungu yego yahereye ko anavuga ibizaranga imikurire ye yego ubutwari buzaba ku bitugu bye icyo ni icya mbere yego azitwa igitangaza umujyanama imana ikomeye data wa twese uhoraho umwami w'amahoro mahoro yego mpamvu yesu mu gihe yari amaze kuvuka tubona neza ko yakomeje gukura agwiza ubwenge agwiza imbaraga uri kubyumva ariko ntabwo ubyanirije esesatani akimara kuvuka nk'uko umugaragu w'imana mutumvise bwa wese ubwanditswe na matayo yabyanditse abanyabwenge bakagera iyo arusarimo baje kumuramya kuko babanje guca mu bayobozi b'idini kugira ngo bababaze ayo makuru basanga ntayo bafite ariko herode yarabyumvise agizemo agize mu icyikango biba ngombwa yuko ababwira ati ni mubona muzaze mubwire kuko ntamvu herode yagize icyikango yego havuga ko ari umwami wagenje gute yego umwami wavutse kandi herode niwe wategekaga n'igice ubuyuda bwabarizwa bwabarizwaga mu yego rero agira ubwoba bw'uko uwo mwami aho ntiyaba agiye kumvana ku buyobozi ndetse n'ubuhanuzi abagabo barabwize nubwo batari basobanukiwe ngo banamenye igihe azazira n'aho azavukira kubera umuvumu watubwiye wari warashyizweho ariko bose bari barize ubuhanuzi kandi imyizere y'abayuda ipfuye yerekanaga yesu uko atari ikamwerekana nk'umuntu uzaza aje gukuraho ubwami bw'iki bwami bw'abarombo rero aho havuye urwango rukomeye herode yagenje gute yanze yesu nicyo cyatumye abwira abanyabwenge ati ni mu mubona nanjye mumbwire mugaruke mumbwire nange kumuramya kumuramye ariko si yashaka ahubwo yashaka kumwica icyo cyatumye imana kuko imenyere iherezo mu itangire ibona urwango herode n’abayuda bari bafitiye yesu biba ngombwa yuko yongera kohereza malayika agenderera yosefu turabisaba mu gice cya kabiri cy'ubutumabwiza bw'abayudu bwanditswe na matoya reka ayo magambo tuyasomere abadukurikiye umurongo wa cumi na gatatu ugeze ku wa cumi na gatatu tuvuge ko ari amagambo yacu yego cumi na gatatu haranditse ngo bamaze kugenda malayika Imana araza ubwo ni bande bari bamaze kugenda heya ku murongo wa cumi na kabiri hejuru aba banyabwenge ngo baburizwa n'imana mu nzozi gusubira kwa herode yego wari babasabye kuza bakagenza bakamubwira aho babonye umwami wese banyura iyindi nzira basubira iwabo urakoze cyane bamaze kugenda rero mpayika w'umwamiimana araza abonekera Yosefu mu nzozi ati byukujyana umwana na nyina uhungire muri gikuta ugumeyo ugeze aho nzakubwirira kuko herode agenza umwana ngo amwice yego nabahera ko arabyuka ajyana umwana na nyina nijoro ajya muri giputa aguma yageze ubwo herode amaze gutanga Umwami Imana yavugiye mu kanwa k'ubuhanuzi ngo bisohore ngo nahamagaye umwana wanjye ngo avuye muri iyo giputa yego herode abonye ko yatengushywe na ba banyabwenge ararakara cyane aratuma ngo bice abana b'abahungu bose bari bari baribeterehemo no ku misozi yose iri bugufi bwaho bamaze imyaka ibiri bamaze imyaka ibiri n'abatarayimara nk'uko yagereranyije igihe yasobanuriwe n'abo banyabwenge nibwo byavuzwe n'umuhanuzi hantu byasohoye ngo ubwo ni niyemeye mirongo itatu na rimwe mirongo cumi na gatanu ikomeza byasohoye ngo induru uruhimbwe irama yo kurira no kuboroga kwinshi irashira ririra abana be yanga guhozwa kuko batakiriho herode amaze gupfa umwami imana araza abonekera yosefu mu nzozi ari mwe gipu ati ryukusubize umwana na nyina mu gihugu cya isiraheli kuko abashaka kumwica bapfuye yego arabyuka ajyana umwana na nyina asubira mu gihugu cya isiraheli ariko ntabwo ari ku murongo wa makumyabiri na kabiri mu gihe yatahukaga tuze kwita ku mpamvu y'amagambo tugiye gusoma wenda abanza dube makumyabiri na kabiri makumyabiri na gatatu ariko yumvise yuko ari yimye yudaya ahase herode ahase herode ariko erayo yari umuhungu wa herode noneho niwe w'imye mu mwanya wa herode igihe yosefu yari atahutse ahungutse ari kumwe na mariya n'umwana y'isukirisite amenya amakuru y'uko umuhungu wa herode ariwe uri kungoma ayandi bigenda ase atinya kujyayo abwirizwa n'imana mu nzozi ajya mu gihugu kigali yego atura mu mudugudu witwa Nazareti ngo n'abahanuzi bisohore ngo azitwa umunazarete byumvikane yuko icyatumye adasubira adasubira ibeterehemu ibeterehemu aho yari yavukiye mm -hmm. ni uko bwagaragazaga yuko atagomba gukurira ibeterehemu ahubwo yagombaga kuba kwitwa umuki umunazarete mu magambo kuba umuhungu wa herode yarimye ingoma bisuhuza ubwo buhanuzi bituma yitwa umuki yitwa umunazarete yohani igice cya mbere umurongo wa cumi na wa mirongo ine na abantu iyo bumvaga umuntu w'inazarete yego bamufataye ahandi kubera ko inazarete hari ahantu habi cyane reka mu magambo tuyasome haravuga hati n'igihe Filipo yabwiraga na tanahira ibyaha isu haranditse ngo Filipo abona na tanahira aramubwira ati uwo munsi yanditse mu mategeko n’abahanuzi bakamwandika yego twamubonye ni niyesu umwe wi w'inazarete yego na tanahira aramubaza ati mbese inazarete hari icyiza cyahaturuka firipa riramusubiza ati nguyu nturebe urumva ko inazaleti hari mu yandi magambo hari haravumwe kubera yuko mbona yesu ahantu imana kuba yaremeye ajya gutura i Nazareti nk'ahantu hari habi cyane mu b'icyo gihe yego yagira ngo ahantu habi cyane mu isi dushobora gutura kunesha yesu yageze atuye inazalete natwe njye kuzatubera urwitwazo rwo kuba ari ahantu umuntu ashobora gutura agatsindwa na Satani nibyo koko kuko yesu yabaye icyitegererezo cyane rero iyo aza kwibera ahantu heza ahantu mu by'idini ahantu ahora muri gahunda nk'izo ngizo hatabona ahahurira n'icyaha ntabwo ari kutubera icyitegererezo ndetse abantu bamwe muri iki gihe bari kujya bavuga bati ''baye impamvu yabikoze ni uko yari ahantu heza hatagira abapagane menshi'' ariko yavuye mu gikuta kiriho umwana ku myaka mikeya tubonye ari ibiri araza igihe agarutse ntiyange ibete urihe mu murwa wa dawidi ahari harava ibyimana cyane araza ajya hehe ajya za leta hagati mu byaha yego aba ariho akurira kandi ahagararira imana neza igihe bari bamaze kuza bamaze gutura ahangaha tubona mu butumwa bwiza bwa yesu bwanditswe na ruka mu gice cyaho cya kabiri ku mirongo mirongo itatu n'icyenda mirongo ine ndetse turi gusomino mirongo itanu na kabiri batubwira uburyo ababyeyi be abakoze ibyo Mose buseru birarambitse bitandukanye mu yandi magambo ntacyo birengagije mu byo ibyanditswe byera byabasabaga nk'ababyeyi babyaye umwana by'umwihariko w'umuhungu babikoze byose niyo mpamvu batubwiye ngo ababyeyi ba yesu barangije ibyategetswe n'amategeko y'umwami imana byose basubira igarira mu mudugudu wabo inazarete ni uko uwo mwana arakora turimo turareba amabwiruka ya yesu agwiza imbaraga yuzuzwa ubwenge kandi ubuntu bw’Imana bwari muri we tanu na kabiri yesi akomeza kugwiza ubwenge abyiruka ashimwa n'imana n'abantu rwose ndifuza ko mu gihe tugana ku musozo waturera amagambo ari mu cyigisho cya karindwi mu gitabo cy'uwifuzwa ibihe byose ntabwiye ko turi butinde mu gitabo cy'uwifuzwa ibihe byose kubera yuko ni yesu kirisito niwe turimo tureba ibye rero muri iyi capitire ya karindwi kuri paje mirongo ine na gatanu uri buturebere amagambo ariko ugasubi ka kabiri na ka gatatu haravuga ngo ibivugwa ku mibereho ye akiri umwana biratangaje ibivugwa ku mibereho akiri umwana biratangaje umwana arakura aguhiza imbaraga yuzuzwa ubwenge kandi ubuntu bw'imana bwari muri we mu mucyo w'ubuntu bw'imana yese akomeza kuguhiza ubwenge abwiruka ashimwa n'imana n'abantu ibitekerezo bye byarakoraga ndetse bikagera kure afite ubushishozi n'ubwenge burenze imyaka ye kandi imico ye yari myiza yose imbaraga z'ibitekerezo bye n'igihagararo bigenda bikura ku rugero bikurikije amategeko agenga imikurire y'abana akiri umwana yesu yagaragaje uburyo bw'urukundo bwihariye bwerekana uwo ari we ibiganza bye byahoraga byiteguye gufasha abandi yerekanye kwihangana kutagira icyaguhungabanya n’ukuri kuzira makemwa mu buryo butanyeganyega nk'urutare imibereho ye yagaragaje ubuntu buzira inarirye mu guha abandi icyubahiro kibakwiriye amena rwose ayo magambo urumva ukuntu ari meza bivuza ko ugera kuri paje mirongo ine na karindwi agasubika gatatu naho ukadusobanurira amagambo ahari haranditse ngo imibereho ya yesu yari imibereho ifitanye ubumwe n'imana yego akiri umwana yatekerezaga kandi akavuga nk'umwana ariko nta nenge y'icyaha yigeze imurangwaho ngo yangize ishusho y'imana muri we nta nenge y'icyaha yigeze imurangwaho mu mabyiruka ye ngo yangize ishusho y'imana muri we urumva ko amabyiruka ya yesu yari yuzuye gutanga urugero rwose ndetse ukabaha hano zibavuga ngo imibereho azagira niko byasohoye kandi twabonye ko nubwo yabayeho gutyo yari atuye ahantu mu by'ukuri hatari haberanye n'ishusho y'ubukilisito muri icyo gihe urakoze ese badusomera muri capiteri ya cyenda kuri paje mirongo itanu n'umunani agasubi ka paje mirongo itanu n'umunani haranditse ngo ubwo ibyifuzo by'abantu byatangiraga gufungurirwa intekerezo ze yabonye ko ibisabwa n'abantu bihora bigongana n'iby'imana isaba abantu bagendaga batandukira ijambo ry'imana kandi bagashyira imbere ibitekerezo bihindiye ubwabo bakurikizaga imihango idafite agaciro imirimo yabo yari igizwe n'imihango gusa naho amahame y'ukuri kuboneye kuhagombaga kwigirwa muri yo ntigusobanukirwe abaje gusenga yabonye ko mu mirimo yabo ibuze kwizera nta mahoro bari bafite ntabwo bari bazi umudendezo wo mu mutima bagombaga kubonera mu gukorera imana mu kuri Yesu yari aje kwigisha icyo gusenga imana by'ukuri bisobanuye urumva ko abantu bariho muri icyo gihe imikorere n'imisengeri byabo byose byari bipfuye ndetse imibereho ye rero yari ishinzwe kugenda itanga urugero ndeberwaho ishyira ibintu ku murongo dusomere paje mirongo itandatu agasubi ka dusomere na kane haranditse ngo umurimo wa yesu wari wo gukiza umubaro w'umuntu uwo ari we wese yabagabonye yego ntabwo wari wabonaga yego yagiraga udufaranga duke two gutanga ariko kenshi yigomwaga ibyo kurya kugira ngo arengere abagaragara ko bashonje kumurusha yego bene se bumvaga ko ububasha bwe buruta kure ubwabo yari afite uburyo undi wese atari afite cyangwa yakwifuza kugira ubwo bo babwizaga igitsure abakene abantu basuzuguritse yesuwe abo ni bo yiyegerezaga maze akavugana nabo amagambo yo kubakomeza ku bari bashonje yabahaga igikombe cy'amazi afutse maze mu bwitonzi agashyira igaburo mu biganza byabo uko yasubizaga ibibazo by'ibyo bakeneye by'ibyo bakeneye ukuri yigishaga kwahuzwaga n'ibikorwa bye byimuwe maze bagahora maze bigahora byibukwa mu bitekerezo by'abo bantu urakoze cyane urwo ni urugero rwiza rw'imibereho umukilisi wese akwiye kugira mu gihe ava ko ategereje kwa kilisi cyane rwose kandi nk'uko tubibonye ku byaranze imibereho ya kilisi ndifuza ko dusohora kino cyigisho dusoma amagambo ari kuri paje mirongo itandatu na kabiri ku kugasubika kabiri hanyuma badukurikiye nkabifuriza ko mu gihe twiga amateka yaranze imibereho ya kilisi mu gusohora k'ubuhanozi natwe tumwigereho tugasuzuma niba koko aho niba ari icyago nababwira ngo ni mu isuzuma natwe twisuzume turekeho amabwiruka ya kirisito n'imibereho ye natwe uyu munsi wa none aribyo bituranga n'ibyo bose dusomera aravuga ngo kuva igihe ababyeyi ba yesi bamusangaga mu rusengero ibyo yakoraga byose byababeraga amayobera yego ntiyajyaga impaka yego ariko ibyo yakoraga byose cyari icyigisho gihoraho yego yasaga n'uwatoranijwe yagiraga ibihe by'umunezero iyo yabaga yiherereye wenyine ari kumwe n'ibyaremwe hamwe n'imana uko yabonaga amahirwe yashyiraga ku ruhande imirimo ye akajya mu busitani agasabana n'imana mu biba yabitoshye agashyikirana n'imana mu mabanga y'imisozi cyangwa hagati y'ibiti byo mu ishyamba yego amasaha ya mu gitondo akenshi yamusangaga aho yakundaga kwiherera asabana n'imana amasaha ryari ya mu gitondo yamusanga hehe aho yakundaga kwiherera asabana n'iki ibyo bintu ntabwo byakunze kubigarukaho nabyo byari muri bimwe mu gusoza kubuhanoza yego hanyuma rero asabana n'imana ashaka ashaka mu byanditswe cyangwa se asenga amenyo iyo yavaga muri uyu mwiherero yagarukaga mu rugo agasubira mu mirimo ye nanone akajya no gutanga urugero rwo gukoresha imbaraga atimuba amenyo muvandi mwariviyeri turabona mu masaha ya mu gitondo kirisito ari mu gashyamba ahandi hiherereye yiga ibyanditswe bya rakandasebe ariko yose ntabwo yari inkora gusa iyo yasoza umurimo wo gusabana n'imana mu gusenga yagaruhaga mu mirimo ye ya buri munsi agatanga urugero ngenderwaho rw'imibereho ikwiriye ya gikiririto mu gusaba kino cyigisho nkuko twatangiye tubivuga ni umugabane wa mbere tuzabareba n'umugabane wa kabiri turasaba imana kugira ngo twigire ku mibereho ya kirisito kandi imibereho ye muranze mu mabyiruka ye aba ariyo mibereho iranga imibereho yacu numva aryo twasaba mu izina rya Yesu dusoza niba uzi numba twasibwa yacu ushimirwe kubw'ijambo ryawe tugushimiye ko kuri imana igira gahunda kandi ibyo wateguye bidashobora gukomwa mu dukora isi n'igihe yagukiyohera amenyo igihe gikuriye gisohoye n'ibyo koko wohereje umwana wawe nk'uko twabibonye mu buhanuzi kandi tubonye mu mateka uko ubwo buhanozi bwasohera none uyu munsi turi kwishimira umunezero n'umudendezo waduhaye binyuze mu mwanya wa yisukirisito uwo ibyaha byacu bibabarirwamo none mwanya turakwinjiza kugira ngo ukuri ugushimangire mu bitekerezo byacu kandi uko tubonye tubereye icyitegererezo uba ari nako natwe uduha gutera ikirenge muke kugira ngo ubwo agiye kugaruka abonetse ubwa kabiri abone amutegereza kubazanira agakiza natwe uzaduhe kubonekamo twe n'abadukurikiye tubisenze mu izino rya yesu amen